Deci medicina de Alice, the boss lady. Alicia's actually. It's Alicia's. E mas ikona imi wajin si. Yani kuit. Anyi chano ni omu mbiye kuni wajin si. Alice, ni imbaraga zo gusaza, umyombe neza, nago, aruko mwi wajwe, konzi kuru nga mwifiti zanje zikome actually. Nagiye ngira umugisha wo kumenyana namwe. Icyo nashimiye kurusha ni uko umwambere n'inshuti zikomeye ntabwo twamenyanye gusa duhujwe na showbiz twagize abahinduka friends. Rora isanzana Alice ngo really nigger really Alice nawe nugera ku myaka nk'iyanjye nanjye nzajya nkubwira ngo really sisi really yes bamwita Queen La Dulce ni umwe mu bakobwa bavugwa cyane muri showbiz y'u Rwanda ni umwe mu nkingi za mwamba za z'itsinda rya Kigali Boss Babes n'umushabitsi ijambo umushabitsi sinzi uburyo mu Kinyarwanda umushoramari umukinnyi wa filime social media influencer iri jambo sinzi ko turaribonera n'ikinyarwanda iyo bavuze ngo social media influencer sinzi niba ari abantu bazi ijambo ry'ikinyarwanda ryaryo bambwira ukaba umwe mu bantu nzibicisha bugufi b'abana beza namenyanye nabo ni iryo kaze ngo haye mu kiganiro Aristide Orea ngushimire nibaza ko inayo exclusive ya mbere ugize mu itangazamakuru wa ndumunyamugisha Oh, merci beaucoup, Aristide. Wakoze cyane kuntumira. Nishimiye kubana nawe Actually ndahera ku rugendo ubundi perezida yagize urugendo avuga urugendo rw'akazi maze iminsi nkora mu binyamakuru uri mu rugendo nimba ari muri Gabon nimba ari muri nihehera uri mu cyo gihugu Congo Brazzaville nakubonaga mu manama uri mu rugendo rujyanye n'iki ko nabonaga uri meze muri mu manama mpuzamahanga Bon, ndi mu rugendo rwa business zanjye bwite ku giti cyanjye yani ibyo So ndi nukubwiye tuvuze Kigali Boss Babes ntago ari izina ahubwo ni ikomuri Kigali Boss Babes ni company ifite aba membre batandatu so iyo mvuze ngo ndi mu rugendo rw'akazi kanjye ubwo bari ku giti cyanjye atari muri company ya Kigali Boss Babes Ikibazo nari nkubajije ni ukuvuga hari izina brand Kigali Boss Babes iyo wumvise iryo zina brand name Boss hazamo akantu kitwa Boss ako kantu abapasiri bavuga ngo ako kantu Boss iyo uvuze ijambo Boss uvuze umuntu w'umukire actually w'umukire ariko ufite n'abantu ukoresha nibaza ko ntabwo waba Boss udafite abantu ukoresha cyangwa se utanga akazi kuvuga twebwe dore abantu hatwe bakoreshwa dukunze kuvuga ngo my boss yambwiye abakoreshwa nkatwe dukunze kuvuga ngo boss yambwiye so twemera ko ijambo boss ushaka kuri umukire ariko ibyo ari byose nta muntu w'umukire utagira abantu akoresha keretse ndabivukanye ibyo nari nkonje mvuze ni ukuvuga ntabwo brand name Kigali Boss ntabwo ari just a name ni na komuri muri aba boss mufite ama company yanyu mufite business zanyu Oui, turashima Imana aho twumva muri aba boss kubiri ni ko mu byumba cyane kubiri kujya cyacu twumva turi ariko kumva no kuba biratandukanye for example nanjye ndi umukire man come on numva ndi boss urumva mfite akantu ariko mu by'ukuri urebye kuri account ushobora guseka n'abantu bashobora kunseka ndakeka ko umuntu kugira ngo avuge ko yaba ari boss biterwa either naho yavuye naho abona ageze ndetse yagiye ahura na za kazi tsinda so iyo yumva ku giti cyari successful numva byaba bisobanutse kwita boss turabigarukaho turamenya aho wavuye kuko byatumye nana gutumira actually harimo kumenya aho wavuye muri uko kumenya aho wavuye mu rwego rwo gutanga inspiration ku bafite aho bashaka kujya hari abakiri hasi hari abantu badukurikiye bakiri hasi hari abari mu rugendo hari abarimo gucika intege harimo abagezeyo nabo bakagera ibwami bakwatinda bikaba ibibazo ujya ubyumva ngo kugera ibwami bishobora koroha ariko kwatinda akaba ari byo bikomeye cyane hari benshi
babumva Kigali Boss Babes kuno mwaje mukadutwika mukaba imwe mu ma brand nema komi muri showbiz y'u Rwanda harabatekereza ko ari ibintu byubaka mu isegonda rimwe harabatekereza ko kuba Queen Laduce ari ubihuha bino tujya twumva by'ibihuha bati nago bisaba kuba baryamana n'abagabo bafite amafaranga bakayabaha bagahita babo bakire ari ubuzima bumva bumeze gutyo ariko mu by'ukuri ubundi Queen Laduce iyo niyo Kigali Boss Babes ibyo nibyo nifuje ko ngutumira tuganireho tubisobanukirwe hanyuma abadukurikiye mushobora kuza kubaza ikibazo cyacu cyose ushaka kubaza Queen Laduce uraza ushaka kuza n'ibinkundi andaza kubaha uburyo bwa kamera kabisa muze kuza muri video mumaze ikibazo mushaka ariko ushobora no kohereza ubutumwa bugufiya aha nta kindi bigusabaho ni ukujya ibyo imbere screen zanyu harakazeru harimo akabazo ukandikora ku kabazo wandikemo ikibazo ushaka cyose kubaza Queen Laduce araza kuza kugusubiza hanyuma reka dutangire duhere hasi cyane twaze dusobanukirwe Queen Laduce. Iyo wumvise izina Queen Laduce umva uyu mubyeyi wakwise Queen Laduce uyu mubyeyi yari atuye mu kihe gihugu ku izina ritamenyere niyo mazina yawe ni umubyeyi wakwise Queen Laduce mu Munyano bo amazina yawe yitwa Laduce bugira imfura bugira imfura hanyuma Queen na nakazina numvisha nakunze bise umwami kazi ugiye imfura Laduce ariko still mubyeyi yasoma mu mazina meza yari aho hantu hose Bernadette Console natagira nkomeretsa yarateruye akuramo ka Laduce ati umwaranye mwise ugira imfura Laduce ugira imfura n'izina rya papa wawe wow yitwaga bugira imfura nde yitwa bugira imfura nde ndacyafite amahirwe yitwa bugira imfura ubu mama ahisagira gashyari ngo ngiye siko mutambuze reka nawe tumuvuge da mama taturakare ababa yitwa nde nzamubwira dusa ushaka kuneza mama wawe zawabwira ubutaha ubwo se ko numva hari ikibazo se kuri kuri umugisha ko uri insinzi ku muryango esperance nawe aracyari hose yes ufite n'abavukanye benshi nagize amahirwe yo kuvukira mu muryango munini munani abantu mu ejo nirabyaye umwana wa kane nari nshatse kuvuza induru ko numva gifite abandi bane bo kubyara ariko aha kigeze kuri bane ntabwo birangora kabemu ntabwo nanjye ndi responsable utarabyara adashoboye kurera ariko nanjye kubera gukurira nyine mu bana benshi mba numva abana nyine sinzi warabibonye ukuntu gukura mu bana benshi biryoha biraryoha cyane kuko hari ibintu byinshi cyane byamfashije mu buzima byananyigishije kuko bituma ubasha kuba muri sosiyete kuko nubwo muba muvukana mwese hari igihe muba mudafite karakteri zimwe ariko kuvukana n'abantu umunani mukabana mu nzu imwe ugakura binagufasha no kugera hanze muri sosiyete ukabasha kubana n'abantu wavukiye ahagana he umwana wo mu mujyi ukagarama uya ntabwo nkubeshye navukiye Kicukiro mu Kagarama kuri reya muhanda uzamuka ku kadema ku kadema akademi niho muri iriya karitsiye ari kugera ku kademe ahubwo utaragera ku kademe hano imbere n'akarere ku karere ka Kicukiro akora urimo urumva ko hano ari mu mujyi kuva Kigali yabo aho hantu habuze ari umujyi nta na urabona hari ukuntu tuvuga amakaritsiye y'ubu yabaye umujyi ariko kera yari icyaro na za Nyarutarama kera zari icyaro ibi na Remera urenze gato ku cya Mitsingi hari ahantu habaga ibitoki hari habaga ibiki ariko hano urimo uravuga kugaragara mu Kagarama hafi ku karere ni kuri kaburimbo ma papa wanjye ni umunyamurenge umwana w'itawuni ubwo ni ukuvuga wavukiye nko muri za CHK cyangwa muri dispensaire hafi
navukiye mu bitaro by'i Kanombe havuze gatuburi n'umugeshi ibitaro by'i Kanombe karabyubahaga kubera babyitaga ibitaro bya gisirikare wahitaga wumva ko umurwayi urimo abadokiteri bose ari abasirikare gusa kabisa ubwo se uribuka umwaka wavukiyemo n'amatariki ndabyibuka ariko si ubu ni ngombwa ko mbibabwira navutse ku itariki cumi n'eshanu z'ukwakira ubwo hari mu wuhe mwaka umwaka mu ivumburire turavumbura dushingiye ku iki oke tariki cumi n'eshanu z'ukwakira igihumbi kimwe mu bihumbi bibiri byuzuye bifunze ndaza kugesinga ndaza kukubwira sibyo ndaza kugesinga ndaza kukubwira umwaka ariko abantu bankurikiye bashatse badufashe kugesinga turebe yavuze ku itariki cumi n'eshanu z'ukwa cyenda muri za mirongo cyenda uko byamera kose ni hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda sibyo nimba aho hagati hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda niho Ladouce Bugirimfura harya ndivuze neza ni Bugirimfura sibyo yavutsemo mugesinge muraza kumbwira batangiye icyenda kabiri icyenda rimwe n'ibiki icyenda hanyuma noneho uhise bishyiraho itariki nk'aho akuzi neza ngo itariki cumi n'eshanu z'ukwa cyenda umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na rimwe uyu mwaka ntiyamutumira muri andi materi yanjye uyu muntu turabivumbura tariki cumi n'eshanu z'ukwa cyenda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe yitwa nde umwandikire ngo azagutumira kuri aniveriseri reka ndebe izina rye yitwa iti sofi 56 iti sofi uhise utsindira igihembo akicari nta n'igihembo cya kiriya ariko uhise ugitsindira iti sofi purinsi diyemu Ladouce hano kuri insitagaramu yitwa kwini Ladouce cyangwa se Ladouce la Rwandaise hita umwandikira muri diyemu uhawe invitasiyo yo kuri aniveriseri ya Ladouce akicari ndibuke aniveriseri wagize umwaka ushize nagize agashyari yuko ntari ndimo niba ari umuntu w'umunyamahirwe n'uyu muntu witwa sofi kuko nimba ari zimwe mu maniveriseri meza y'abanyarwanda aryoha ni aniveriseri z'abantu bagize kigali bosi bebs muratwika mukibanukira nawe aniveriseri yawe mboniza ariya mboniza alishiyasi mboniza ndavuga mana sofi mudiyeminge natagusubiza udiyeminge ngewe nzabahuza ku buryo iki gihembo kigomba kuzakugeraho ukazajya bitwereka ko aniveriseri ya Ladouce wari urimo wicayemo wawu byiza cyane icyenda na rimwe ni imbere ya jenoside ni ukuvuga jenoside yakorewe abatutsi yabaye umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane wari ufite imyaka itatu gusa hari ikintu wibuka ku myaka itatu mbere ya jenoside ntabwo ari byose ntabwo ari byinshi ariko hari ibintu byinshi cyane nibuka kuko ndibuka hari igihe hari mu cyunamo turi kureba televiziyo hazamo ahantu gira mama ngo mama hano hantu ndahazi mama yisarira arambwira ati uhazi he ntabwo hano ntabwo twagiyeyo gutya abamansera bakaduha amabiswi mama iyo nkuru imeze ntabwo yumva bakaduha amabiswi abamansera bakabaha amabiswi aho hantu ni Bugesera kuko twe twagira Kicukiro iyo ni inkuru y'umurambwira yo muri jenoside yego so ibyo bintu ntabwo nzabyibagirwa kuko aho hantu twararaye ku kabaraza mbwira uko byagenze muri jenoside ntibuka byagenze gute kugira ngo wisange mu Bugesera nk'iyo nkuru twabaga Kicukiro mu mujyi wa Kigali nibwo abantu bari bafite amakuru cyane ko ibintu byatangiye ugiye nka nyuma ya Kigali abantu benshi bari batari bamenya ibyo ari byo umuntu yabaga ari guhunga ava mu mujyi so kuko twabaga Kicukiro kumva miliye yari hafi yacu ni ukuzamuka Bugesera kugira ngo twambuke tujye muri za Gitarama iyo isitwari y'ahantu twareye ku kabaraza k'abamansera niyo ntazibagirwa niyo buri munsi nibuka nayibwiye mama arambwira ati
niyo ndumva ariyo se wow. Nibwo ibindi waje kwisaba nyuma ya genocide ubona ibintu byarabaye byarangiritse bikomeye garuye ubwenge narakuza ahubwo naraho muri za 99 gutyo nibwo ni cha kintu kimurunaka kazi warakize Akizi cyo mvuze bakita ngo ni kibura mwaka kibura mwaka karakize yari inzu utaratangira kwiga ubwo njye ngiye kwibanda nawe nyuma ya genocide yakorewe abatutsi watangiye kwiga ryari amashuri bo sinibuka umwaka neza ariko ibyo byose natangiye kwiga mfite imyaka 6 n'igice ndumva kuko icyo gihe nari umuhanga cyane nta muntu ndaba aravuga ngo yari umuskape cyogoza video bigeze kubwira ngo yatsinzwe ikizamini cya leta cya primary hano live abantu twiganye bari kuri no ngawumbwira baraza kumbwira hanyuma watangiye ufite 6 n'igice uri umwana w'umuhanga cyane yego so natangiye kumba njya kuvumba kwa kuri nduba utexte kimba kuzabana na bilete ariko kubera ukuntu nabikundaga cyane birangira nkoze na exame mbona na bilete bafata n'umwanzuro wo kunyemera kera babyitaga kwimenyereza niko ugiye kwimenyereza kuko ama preschool cyangwa se ama gardien yari ataraba menshi mu Rwanda abantu bayigaga bari bakeya muri iyo myaka za 90 ugasanga abantu baziranye n'abarimu akenshi bohereza abana babo kubabyita umuntu kwimenyereza hari igihe abana babaga abahanga bagahita bakomerezaho so nawe wagiye ugiye kwimenyereza basaba umuhanga uhitukomerezaho aho hari ku kihe kigo cy'amashuri ni muri Aperugogo ntabwo ntabwo wize muri ekore primeri do akondado ekore primeri do nyuma yo kuva mu Rugunga okay ma story y'amashuri yawe wahereye mu Rugunga mu mwaka wa mbere amashuri abanza bo muri Aperugunga nahize mu wa mbere no mu wa kabiri epui nyuma yaho tuza kwiga sanatibe mbikaga muri apaperi niga mu wa gatatu nza gukora akisida icyo gihe hari muri habaga imihanda ahantu yahuriraga iriya rompo itaraza yari imihanda mibi cyane nahakoze impanuka n'ubu abantu banzi ndacyagera nari ndi kwambuka ko deja twari duturanye n'ikigo boy amasaha y'ishuri yari yarangiye hari agakontineri kabaga kuri apaperi umanuka gatoya bacu ni nyine biri byoshye by'abana icyo gihe hari hageze renda zisufadi ku mwana utayiza muri generasiyo yacu yabaziki kuyigura rero imodoka ntabwo zabyibagirwa n'imodoka ya orefor yari imodoka ya arapiye so nyuma yaho wagiye mu bitaro si cyo ugiye mu bitaro byari akisida ikomeye cyane ahubwo umwaka wose kuko igufwa ryo kwita ko ryaravuye nabaye mu bitaro igihe kirekire kirango nk'amezi nk'6 hanyuma mvuyeho banshyiraho sima epi nyuma ya sima ntajya kujya muri kine ni ukuvuga ngo byamfashe umwaka wose ni ukuvuga ngo umwaka wa gatatu nawize gahunda yari nagombaga kuwusibiramo ariko ngera ku ishuri nkoze ikizami mba nuba ari uwa 12 banza ndavuga reka amanota yo kwimuka ndayafite ni ukuvuga wamaze umwaka mu bitaro urangije uvamo ushaka no kujya gukora ikizamini byo muri turaziyemu kugira ngo udasibira ufite inspiration uteye ubwoba bo impamvu kubera urumva iwacu nakubwira ko turi benshi twarakurikiranaga so murumuna wanjye yari arimo wa kabiri ndi mu wa gatatu numvaga ninsibira tukigana
bizabarebe twatinyaga gusibira cyane twese twese twara nasibiyemo akabiri secondaire ariko n'ubu sinzabyibagirwa niyo herezo ry'ubuzima bwanjye nsibiye icyo gihe urumaga ubuzima burangiye mbonye umuntu wibukiye Richard aba muri Denmark yes arayibuka nk'uko mu majoro ahirinze kontineri yabaga sonatine iyo kontineri yari iteye ubwoba yabaga ipakiye ibintu bibereye ijisho ni ikintu gikomeye men kurokoka agisida y'imodoka uri umunyamaguru ikakugonga tumaze kubura abantu benshi n'abastari imodoka ikakugonga hariyo nigeze kubona niga muri primaire mu wa gatandatu niga ku ntwari sixième primaire imodoka igonga umwana w'umunyeshuri imaje n'ubu ngubu imbamo ku buryo rero kuvuga wa mugani kuba turi harigihe gushimiye no kuba waje kunganiriza hari igihe abantu batubona gutya bakagira ngo nyine turi gutya cyangwa umuntu wa mugani nk'uko nakubwiye ngo utumira nshaka kutuganirize izo story abantu bakubona bakagukritika bakavuga bakagira gute they don't know ntago bazi aho abantu bavuye urwo ni urupfu wavuye ngo ni urupfu rukomeye imana iba ifite impamvu ituma umuntu imushyira hano noneho ikintangaje kurenza ibyo byose ni ukuva muri urwo rupfu ntunatekereze ibyo ahubwo ukaza udatekereza gusibira murumuna wawe atagufata ngo utiganara murumuna wawe mu wa gatatu urasibira izo esipuri aho zaturutse byavuye mbwira sitori ko yaje gukomeza nabaye wa cumi na kabiri ngira ngo icyo gihe mu rugo bose ngomba gusibira nkiga kuko urazi mu wa gatatu niwo mwaka navuga ko ubugoye urazi ko kera twivuga muri twari francophone so mu wa gatatu niwo mwaka mwabaga muri kwiga amaverbe kuyatondagura kuyashyira muri passé futur urumva uwo mwaka iyo wawurengaga utawize kuko byari bigoye nanjye ndabyibuka njya gukora ikizami byarangoye kuko nkeka ko ibintu natsinze byatumye mbona nayo manota byari imibare kuko nabonaga ibigoye so mu rugo barambwira ngomba gusibira ariko ndavuga ntabwo nakwigarara muri umuna wanjye reka nimuke kuko icyo gihe aho nari ngiye kubikubwirira icyo gihe hari famiye twari duturanye yari yaratwakiriye muri iyo karitsiye abana babo uwo mumama asansibiriza papa amubwira uburyo ari ikigo cyiza kandi batsindisha abana bose bo muri iyo karitsiye ariho biga papa ati okay niho mugiye kujya ndakanira noneho ndabwa abana bahariya ntabwo nabasibirana nzabakubita ujya kwiga ku Kicukiro ni mu wa kane ni ecole primaire Kicukiro niyo ecole primaire do Kicukiro ikaze muri ecole primaire do baze duhe big up abantu bose bize mu ecole primaire do nize ko bumeze neza cyane n'ama ecole secondaire do ariko nazo zari zihari ariko ziracyari ibyo byose ku bwinshi n'amashuri yigamo abantu benshi kandi b'abanyabwenge attention ikibazo abari gutya ariko ubwenge wowe n'abarivend niba ari ikintu nishimiye cyane ni uburyo ni ko abantu benshi cyane duhura bari no muri izi industries entertainment bari abantu benshi duhura twarakuze abenshi bambwira ko batungurwa hari indirimbo ya Riderman actually natanya indirimbo ya Riderman hari indirimbo ya Riderman avuga ngo underground irarera underground irakuza haratwagiranye nka za underground ari harakuza bene hararera so iyo ushatse kubimbwa what actually ni ibintu bibi aba ufite choices ibyiri muri kamere kuri primary do iyo ushatse kubimbwa biroroshye cyane uhita uyiba ako kanya ariko ushatse kuba umugabo do ni iyindi side ya hano ntabwo havamo abagabo bakomeye cyane ku isi even no mu gihugu n'ubuyobozi n'abantu benshi abakire benshi kuko abenshi abana tubyara nibo bakurira mu bukire ubw'aba hustlers so urumva rero ni choice ebyiri wiga muri ayo mashuri imbwa yes go umugabo deja ufite ubugabo cyane hanyuma urangiza ikizamini cya primaire cy'amashuri abanza muri aho ngaho ku Kicukiro amashuri yaje gukomeza gute aho ndangije muri secondaire urabizi ko umuntu yatagamo ibigo ajya kwigaho umukuru wanjye yifite guhora scolaire de kabare y'ikibungo niwe wa mbere urumva ko ndi umwana wa kabiri mu rugo niwe wa mbere wari ugiye muri enterina akatubwira uburyo ku ishuri habaze bya boom
you know haba abantu babe très prêta mu ma spectacle et ngomba cyo cyo cyonyene kiba akabunga bakaragukoye iyo itego na license tab ni nacyo bayise kabare nabuga mbere y'inyuma ya Kigali so narahiye nabuga mbere y'inyuma ya Kigali yego ahandi nyuma ya Kigali narinzi hari igitaramo kuko ntababwiye bavuga ikaba rero uburahageze mu mwaka wa mbere barakunyuzura hari mu we mwaka actually gutugize nko mu we mwaka urebye ugize muri segonde kandi bibiri se nka bibiri na pika ni bibiri gata no bibiri kane mahonga ubwo ntabwo bari nyuze naravuye Kigali spectacle ya mbere isiba yo kwakira abaruru n'abantu bashyashya nahise nyuma imenga bo bashaka kwenterpreta ari imbere yeah kije yagezweho indirimbo ya shari yitwa from this moment so nahise kandi tutajya kuma imenga from this moment ngangira umunsi ukurikiraho abahungu rero abahungu bahise bakurwanira wari n'umunsi uko byamera kose ntabwo ubwiza buju nari na gatoya se gusa umunsi ukurikira byari byiza kuko nasanze mukuru wawe yarubatse impaya yari ahikarire nawe ni umukobwa mukuru wawe ego ewana yari yarahubatse yari afite impaya ewana ifatika ku buryo naje nyina mita nzamuka kandi hari abantu bakuru hejuru nubwo busitani zanye ntabwo abahungu bahise batangira kugira mu wa mbere se bira se baranerekaga niyo banita mukuru wanjye yari kuba kumuprotejaga cyane kandi atandukana aho twabaga turi hose ya oka ibintu bya boyfriend na girlfriend natangiye kubigira niga mu wa kane ariko nkeka ko nanjye nari nameze nk'umutipu kuko nari very sharp na byari bigoye ko reka turabigarukaho mu kanya twije mu nkuru z'urukundo dore ko nazo zitoroshye inkuru z'urukundo ziranaryoha ariko abantu barazikunda cyane abantu barazikunda ariko ni zo zikora izo zituma havuka abana benshi zitabayeho ntabwo twagira imiryango niyo mpamvu nibaza ko abantu bakunda stori z'urukundo reka turangize zino stori z'amashuri kuko ndagira ngo numve aho kugeza uyu munsi wicaye muri Congo Brazzaville byaturutse nibaza ko ni uru rugendo turimo kuba uyu munsi wicaye muri Congo Brazzaville biri muri uru rugendo turimo rw'amashuri ubumenyi kwiga cyangwa se ubundi buryo buze kumbwira ahantu byaze guswitchinga ubutunzi cyangwa se kubamo umuntu w'umukozi w'umushabitsi ahantu byaturutse wenda naho turahagera Trump kome wayirangirije aho ngaho ikabare naje kuhava kuko urumva nahageze mukuru wanjye we agiye gukora ibizamini bya leta byo mu wa gatatu so nahize imwe mu wa mbere no mu wa kabiri mu wa gatatu kuko nawe yari agiye mu rugo banga konsubirayo kuko hari kure cyane so mita ntangira kwiga kuri St. Patrick Kicukiro ugarutse hafi yo mu rugo ubwo wiga gutaha ariko yego St. Patrick niho nakoreye Troncome hanyuma niga muri Aprede ubwo nuva Troncome warayitsinzwe narayitsinzwe ahubwo ahantu hari kure kandi papa yari amaze guhana ibintu byo kujya kwiga kure kuko n'ikibungo nicyo cyatahankura so mbita kujya kuri Aprede kujya kwiga kuri Aprede njya kwiga kuri Aprede wayihitiyemo afite Kalisa yari umushuti wa Aprede Kalisa yari umushuti wa papa yaje papa ndamukonvenga ndamubwira ubundi kutita cyangwa Aprede haberaga ibintu nuko kuko Aprede haberaga ibintu ndaga umva mukanya wose mbona dumba hano dumba ntiyambwiye kwize kuri Aprede cyane kwa academy sinibwo kwambwe akubanza hose yarahize ba Frank Joe ba Alpha Rwirangira ba uzabantu bize ku
ariko bari bakuru wa gatanu wa gatandatu nahigiye umwaka imyaka imwe mbega waje bahiga ntego ahise mu mwana actually wanabimbwiye ko watangiye kugira boyfriend girlfriend ugeze mu wakane sore wakane nabikugi a friend yaberaga ibintu akuno abimpakanira aga friend yari yoroje urahageze kuri a friend bahise bakwakira na boyfriend mu mwaka wa kane mishikiro wakwakije wakwakirije nini kwakirije ariko nabo nange narabakiriye ahantu hose nageraga na ehitaga taking over nabo nahise njya kuri stage kugira hari hagezweho na rihana mu nubwo ariho warageze tukwita my umbre ntukirishani ya twin ntukirishana ya twin wahise uhinduka rihana uyu mubiri niho waragirije secondaire muri aprede oya muri aprede naho naje kuba nawe ubusitize ku bigo byinshira muri aprede naho narahavuye noneho ndangiriza ku kigo eba yoroshye cyangwa ikirenze cyabaga mu kagarama kigo utangira guseka utaravuga izina oya kubera iki ni amateka kandi ibyo byose hari abandi bakizeho kitwaga abantu twabaze babyandika muri comment mumbwire mukagarama ahubwo ikigo kimeze gute kigora dusa bimara seka aho kukivuga yatinye kukivuga cyari ikigo ibigo byose byakunaniraga abantu bose bavuze bashyizeho agasara ugeze umuntu wese yitaga agarama mukagarama so ni ukuvuga wavuye kuri fred bakwirukanye wananiranye oya nari niho bari bananiye hakunaniye gute fred hakunanije iki ko ari hahuye na struggle zawe na haso zawe uri rihana wamaze gufata ibyaha abahe abastari benshi oya ikindi banza umbwire hakunanije iki muri fred abarako uhita ujya kwigaho byose byananiye bahitaga SGFK nimba SGFK uwo muntu oh no ibintu byo muri Brazzaville se ntago utinda isugaruka kubera ko igice kimwe bihangane abantu baba mu Rwanda bamenyere ko umuriro utagipfa kubura bihangane ntakundi ngo nimba yita SGFK naho ni naho waje kurangiriza se cyangwa naho byaje kwanga asa ugutambeshya aho hantu wabonye diplome cyane wigize biki muri secondaire comptabilité ubwo wagize angahe uvuze ngo wagize hejuru cyane ku mubare ndi mubi cyane narapfutse pe ikintu cyitwa comptabilité générale iyo wagipfukaga ubwo kuvuga ngo wabaga uri hejuru kandi iyo yayipfukaga na mwarimu akabura hakuri ubu star boss wakoraga n'ibiki ariko wari uzi kwisoma risoma cyane nabaga uwa mbere mu ishuri cyane reka dusubire inyuma twongere urushinge so ni ukuvuga from muri izo tronkome wakundaga kuza mu myanya ya mbere cyane nta nubwo najyaga ndenga uwa gatanu muri aprede ho ebana nabaga uwa mbere gusa kuko ebana nibwo nari ntangiye ibintu byanjye numva kuko nkunda imibare niyo numva cyane kuko ndi nabwo nkunda ibintu ntwara umwanya cyane nkunda ibintu nyuzamo amaso nkahita mbyumva nkumva logique so imibare narayikundaga ariko bya bintu byo gusoma amasirabisi amakaye nibyo bintu byangoraga so nkitangira mu wa kane rero kuko nari ninjiye muri field y'imibare cyane ebara nayitangiye kubona so muri classe la douce niyo wabaga uwa mbere wa abantu mumurikiye murumva ko ibintu biba bifite aho byaturutse
agari gutya gusa nuvuga ubishuruka bwa mbere ugeze nawo muri cyo kigo nubwo barabakini biki n'undi mwishuri ni wo baguru wa mbere to bishatse ko no gutsinda diplome muri cyo kigo ari wo wari wa mbere oya ntabwo nari uwa mbere hari harimo abandi bana b'abahangamo ariko muri section yacu ya comptabilité naje muri batatu ba mbere waje gukomeza kaminuza se yego naje gukomeza nyuma yaho nkirangiza muri secondaire naje kubona ikiraka ku Gisenyi bo urumva numvaga ange gukura abwo safite imyaka ingahe warangije secondaire buye umwaka yari muri 2010 ubwo narangije ndi wakoze okay hari aba twiganaga nibo bampaye iyo bose bari batangiye kujya gukora ibyo biraka eh barabimbwira ndavuga aho hantu nago nabona bimisinga so mitangiye kuba ku Gisenyi biba ngombwa ko mita ntangirira muri yeri kari ku Gisenyi niho natangiye niho nizo umwaka wa mbere wa ubwo wahise ukomeza iyo comptabilité se yego nakomeje accounting kuko yari nari ndi muri section yanjye pe bo nahise umwaka umwe mita ngaruka i Kigali nkomereza muri yeri kari ku Gisozi niho narangirije bachelor degree epi nyuma muri 2016 nibwo natangiye gukora masters muri Mount Kenya yo no business administration inkora muri finance ya finance uwitse masters muri finance wararangije uri master acha no nagukiri queen laduzi uri queen master laduzi kanuba kugize neza queen laduzi master queen laduzi eh ahubwo ndo bari byo sawa yero kara kadi ara ku izina ryanjye na wagombaga cyangwa uri muri ayikora oya nago ndi kuyikora kubera yuko ibintu nize PhD ntano bihuriye cyangwa uri mu bintu bya PhD ubu busaba ngo professeur ntago arizo zari inzozi zanjye ahubwo nakomeje course ya accounting SCCA hanyuma kubushabitse ni ibyo byose ndumva noneho byaturutse uri umuntu wakuze yigira ibintu bya business administration urumva hajemo ubucuruzi ibi ni byo byaguha inspiration yo kwinjira mu bushabitsi cyangwa ufite ukundi winjiye mu bijyanye n'ubucuruzi bo ikintu cyampaye inspiration cyane yo kwinjira mu bucuruzi bo bwa mbere ndibuka ntangira kuvuga ngo nkoze ibintu ku giti cyanjye atari kwangwa ndi gukorera abantu nari ifite umushuti wanjye yakoraga muri Fair Construction yari project manager wa Fair Construction iri gukora umuhanda wa Rurindo kuri college so aza kumbaza kuko papa wanjye ni umwenjeniyer aza kuko papa wanjye ari umwenjeniyer abiriya ntago yabaza abantu bafite ibintu by'amakamyo n'ibiki ko dushaka amakamyo hano mu Rwanda ah ubu se kubera iki ngiye ntabikora so nuko ninjye muri business ni wo aho kugira ngo wibwire papa wahise ufata isoko ndinjiramo direct ubwo namubajije papa ndi kubaza niba nta bantu arambwira ngo ahubwo se ntihari ahita ambwira uwo muntu kuko nanjye nari muzi yari umushuti wa famiye yacu yakundaga kuza mu rugo ntafite ikamyora ngo murashaka iyihe ndambwira ya dipine bambajije information ndavuga ibi bintu ubundi ko bitagoye kuko njye ntabikora so nuko ninjiye muri business iyo business oya mbabarira wihangane wenda harimo amabanga y'akazi ariko mpa iyo story uko yatangiye kuko niyo tangiriro ryawe nka boss lady cyase nka Kigali boss baby kuba ryase na twatangiriyeho dusobanura tuti uko umuntu yaba boss uko watangiye muri boss uko winjiye muri business nibaza ko ari ikintu gishobora no gufasha n'abandi kuko harimo akantu k'ubwenge hari abantu babona ayo mahirwe ya business yo gutangira business nkuko ayo amahirwe yakujeho bagahita bayajugunya kuyajugunya si ukundi iyo ujya kubwira papa ati hari umuntu umeze gutya na gutya business ari kuguma ari ya papa ntabwo yari kuri yawe uwo amahirwe yawe gutangira ubucuruzi akabararangiye story y'imeneza uko byagiye uko byatangiye uko byari bimeze n'undi twumviraho yumve ko umuntu ashobora gutangira ku gitekerezo gusa cyangwa se ku mahirwe agezeho umuntu umubajije ikibazo bikaba byamubyarira gukora business
hari giye tumba bimwe bya motivation ngo murahereye ku 5000 abantu bakabipinga bakanyanga ni joke ariko ushobora ko arahereye ku muntu wakubajije ikibazo gusa kandi utangira kuba mu interpret your story please nimba nta kibazo wihangana n'amabanga nimba nibaza ko ari bya kera ntacyo byakice mu kazi karahise tubwire kuri story yatangiye nyeka ko bya nespira n'abantu benshi abakuze benshi n'abantu bakuru kuko ego kuko kwanza na rezo itumye nicaye muri iki gihugu nabyo nokubera umuntu wambajije ikibazo ndavuga ariko ubundi kubera iki ntabikora ndikumva kuko buriya opportunity yikugezeho ibintu byose hari impamvu biba iyo hari ikintu kikugezeho kuba wumva wagishobora kubera iki waje kukibwira abandi kandi wowe wagikora so na tangiye icyo gihe bambajije ibintu bijyanye n'amakamyo mbambajije uwo mumama ariko bakaba barashakaga amakamyo atandatu bashakaga amakamyo atandatu ane gutyo uwo mumama ndamubaza ngize imana nsagaba muri koperative y'abantu bafite amakamyo bahanahana ibiraka ahita mpana mugenzi we so ntangira gukora gutyo icyo gihe nta kindi namba nagiraga nta kampani nari mfite nari ngire na mutoya icyo gihe nari ndi gukora nibwo nari nkigaruka muri Kigali ndi gukora my bachelor gose nk'imyaka ingahe yerika bona ari mfite burenga hesera ryuka hari muri 2012 hari 2010 so mbonye ayo makamyo mbibaza umushuti wanjye arambwira none se ko ngewe nayabonye aho kugira ngo kuko icyo gihe uruganda nka Fair Construction bakora ibintu binini ntabwo bashakaga ko buri muntu wese azana ikamyo yabashakaga umu subcontractor umwe noneho utanga tene namba ye akajya bakodesha bo bakamwishyura so nahise mbanje kampani ako kanya nahise mbanje so natangiranye icyo gihe yari amafaranga meza icyo gihe bakuraga niba ari imicanga sinzi ibintu bapakiraga site yabo yabaga ahantu bita mu ngororero akabizana Rurindo so icyo gihe iturimwe yari 2560 ndagenda nicaza abashoferi wose nk'imyaka 2021 n'imamaze imibare na gatoya nananutse ubona nyine ndakana so abashoferi ndabicaza amahirwe nagize umushuti wanjye yari afite imodoka y'akazi niyo yari nka sekirite yanjye kuko iyo yaparikaga nyine nkavamo nkababwira ibintu mvaga ndi umukozi koko mu Uganda so nagira kubabwira icyo gihe ku ikamyo iturimwe bamaga 250 ndako 260 ngewe ikamyo nkabahereza 2200 ku iturimwe so iyo habaga ari umushoferi udafite ubunebwe uzi kuzinduka ko barabanywesherezaga iyo yazindukaga agakora nk'amatura atatu ku munsi ndabaga mfite 260 so ku munsi nari ngeze mfite amakamyo ane nkabasinyira sheke ubundi nanjye nkatanga invoice bakanyishyura ndibuka umunsi umwe nari nkeneye amafaranga bamereye ariko byabaga ari stress nubwo mbwa bonabona ajyaga ku kazi ngo numve ari ibintu biteye stress ariko ibyo ari igihe cyo kwishyura kuko bishyuzaga byibura buri nyuma y'iminsi itatu igihe cyo kwishyura kuko ukunda utanga invoice bagatinda kubyapruvinga nabaga ngiye nko gusara barampamagaraga bose ko yabaga ari amafaranga menshi ndibuka umunsi umwe icyo gihe hari kuwa gatanu ngezeyo nsanga umuntu wapruvingaga yitwaga Andrew Mugisha ni umwana wa nyiri Fair Construction nsanga yatashye naramuhamagaye ndamwinginga arambwira ati ngwino mu rugo mu Kiyovu musangayo kugira ngo yapruvinge iyo check yarambonye umukozi dukorana rumwe mwakorera kuri fona batakuzi batazi ninde bishyura atazi ko ari njyewe arambwira ati ni wowe none se ibi bintu ubizi gute ibi bintu se amakamyo se nayawe nayo mu rugo aho hantu nakuyemo amafaranga menshi ni uko sometimes umuntu aba ari umwana akayakoresha uko yishakiye icyo gihe hari hagezwe ibintu byo gusohoka urikumva aribwo bicyaduka mu rubyiruko tugasohoka tukagenda Burundi urumva ariko nakuyemo amafaranga menshi nyuma y'icyo kiraka cyo kubaka umuhanda wa Rurindo baza gukora no muhanda urenze mu Gacyata somewhere hari urenze mu Gacyata ruguru ahantu habaga n'ibintu bya Strabag
so abari ho baza kujya ngenda nagiye mbona amafaranga ko icyo gihe ayo mafaranga niyo naguze imodoka ya niga muri yesa ari twaraga bari bayiguzanga ubwo imodoka yawe ya mbere eshatu n'igice cy'imyaka 22 umwana w'umukobwa yiguriye nta muntu yikubwira so urwo ni rwo rugendo rwa mbere nakubwira ngo natangiye muri business niyo business ya mbere natangiye gukora epuri ndangije muri Yerika naje kubona akazi opportunity y'akazi Dubai muri company yitwa TVC yari company ya auditing ariko birandubera ahantu iyo company yakoreraga ahantu muri karitsiye yitwa business center yari nka karitsiye nshyashya icyo gihe ntabwo amatire yahageraga amabisi ntabwo yahageraga byabaga ngombwa gufata taxi kandi ahantu nabaga no gufata taxi nta kintu na kimwe cyari kirimo iyo kampani nayikozemo amezi ekwiti nitangaruka i Kigali nyuma nibwo natangiye so ubuze waragiye Dubai ya kampani yawe yari isigaye ikora yinjiza amafaranga wari wayifunze se byari bimeze bite byageze aho birahagarara kuko icyo gihe nk'ako kazi karangira site yabo yindi bahise bagira ariyo ku gikongoro barabimbwira ariko abantu bose nkozeho bakagakohereza amakamyo yabo kujya kuba mu ntara kuko bose bapakira ko amakamyo yabo ataha so bigora sometimes nkabona nk'ikamyo imwe bigenda bitangira kugorana ingenda ntangira kubivamo ko nanjye nari natangiye kwinjira no mu bindi ariko entreta kubera ukuntu nakoresha agatini nambaye akasa ntara namubwiye ibyo ari byo yagiye gusora arumirwa arambwira tini nambaye ntabwo wari usobanukiwe ibintu by'imisoro ukoresha tini namba kumbi njye nagize ngo ni kampani wadikije iyawe kumva afashe ya Viata bizi ugiye cyo kumusoresha abona afite imisoro ryagoye arumirwa arambwira ati wakoze ibiki n'ibiki kuko urumva imvesi zanjye zabaga ziriho amafaranga menshi nyine uwo byaramurenze kuko ntabwo yumvishije uburyo ibyo bintu nabikoze ariko nyine we arabyishyura siyo misoro ntabwo namufashije yarabyumvishije ariko uri mubi nawe warahemutse umusaba imbabazi papa ibyo byose nawe arimo arakura mu zabukuru uzajya ugera mu mucishirize bumwishyure mu mafaranga ubwo aya niyo aba muri ya misoro ye fataho utungutu urebe ukuntu bigenza na mama muri ya misoro wanyishyuriye kabisa hanyuma waje gukomeza mu biki rero kampani mu bucuruzi aha turacyari mu bijyanye n'ishoramari waje gukomeza mu kiyo kampani yanze uveza Dubai unabyubona wapi waje gukomeza mu biki kugeza uyu munsi uri mu buhe bucuruzi icyo gihe nyuma yaho ngarutse ntangiye gukora masters ntago nari ndi muri situation ituma mbasha kujya ku kazi afite nafashe umwanzuro wo kuko nakoraga nigaga nijoro nari mfite ibindi bintu nari mpugiyemo muri icyo gihe epi nyuma yo kurangiza masters akazi ka mbere naje gukoraho n'akazi ko gucuruza imyenda najya gacuruza imyenda icyo gihe ko abantu benshi barambwiraga ngo nambara neza umva nkahita nyikuramo abayobozi nimba tuye nkabwira ku gapira k'umukara wambaye nimba mukita agapira abakobwa simbizi ngo ni keza bahita umbwira ati nayangaya ejo bakahita kakugeraho yego aragasere ntazibagirwa hari igihe twigize kujya muri Ghana n'abashuti banjye twatendinga mariage y'umushuti wacu twari nk'abantu nk'umunani imyenda yose napakiye nagarutse valise yanjye irembo twabagurishijeho byose nabibagurishijeho samita mbona ko ari ibintu bishoboka icyo gihe no muri icyo gihe muri iyo myaka ntabwo abantu benshi bari bagasobanukirwa kugura ibintu biri online kugura online abantu benshi ntabwo bizera kugura ikintu online ngo kigereho icyo gihe hari amasite cyangwa acuruza imyenda myiza ikaza ku buryo urabona nk'i Kigali hari gushaka ikintu ariko kumva ahantu wagikura ariko ayo masite wakubitagaho ifoto gusa uwo mwenda ikahita iwuzana so nkayibazanira ntabwo babaga bazi iyo gutura ntabibagurira wanyerekaga ifoto gusa ukambwira mwenda ndawushaka nkamubwira iminsi 15 bahita mukuzanira so ibyo naje gukoraho hanyuma nza kubona akazi muri kampani ikura umuriro kuri Nyiramugengeri ari nayo ngikoramo ubu ngubu nyamazemo imyaka itanu niyo ukoramo ni yawe bimeze bite
tagari yanjye ni projet nini cyane ni projet yatwaye miliyoni 500 z'amadolari so ntago na ikoze navuga ngo ni yanjye hoya bikoramo nk'umukozi okay so nuvuga company za warazifunze cyangwa ufite n'izindi zikora ku ruhande zifite n'ibindi zikora ego mfite independent company ikora ku ruhande ibi nakubwiye ko papa ari umwenjeniyeri nkoramo ibintu by'ubwubatsi ariko bitari so nago navuga ngo ntago ndabishyira ku mugaragaro cyane kuko ni nka company ya famiye bo for now ni ndimo ariko mu minsi yashize numvise nshaka kugaruka mu bintu bijyanye na fashion so donc the company yitwa the queens niyo nshaka kongera kugarukamo mu bintu bijyanye n'imyambaro y'abamama n'abanyana hano bagunda kukwita engineer ndavuga se kweki barimo barakwita engineer nibyo byaje byanshuye ni kweri iyo company hari impamvu ngira ngo abantu benshi cyane wenda bakunda kunyita ibintu bya engineer nuko peut-être ko banze mu bintu by'ubwubatsi na papa kuko nkunda kubikoramo cyane n'ibintu nubwo nize comptabilité ariko ni ibintu nkunda kuko nakubwiye ngitangira ko nakoze ibintu bituma njya gusoma ibintu biri pratique ndabyumva cyane kuruta ibindi byose so nibyo nkuko papa nubwo ari umu engineer ntago abazi ibintu biri moderne bishyashya gukwasaje wa amafinisaje ari moderne ngira ngo ahari niyo mpamvu cyangwa se kumbona mu nkora mu ruganda amajwi yaragiye telefone yanjye irimo ngira ngo niyo mpamvu okay ariko yagarutse amajwi nta kibazo amajwi yagarutse warumvise ko yakukubana ukorana na papa wawe nuvuga ufite kampani iri twin ku kampani za papa wawe yego kuko mfite na so nibyo urimo ukoramo unakora no muri iyi ngiyi yindi ukora hanyuma ubwo nibaza ko kwibazaga ku bijyanye n'ubushabitsi bwawe ku bijyanye n'amafaranga yawe ahantu aturuka mukanya ndaza kukubaza ikibazo kiremereye cyangwa kubaza ikiviriho rimwe mbere y'uko twinjira mu bijyanye na sinema ko uzwi nanone nk'umukinnyi wa filime urimo mu bakobwa b'abanyarwandakazi bakora ibintu byinshi bitandukanye Queen bamwita Queen La Douce niwe turi kumwe mu kiganiro ari Sudioneya muri aka kanya niwe turimo turaganira mukanya ndabaha ku muntu wese ufite ikibazo ashaka kubaza Queen La Douce nababwiye ndaza kuza kugerageza kuri telefone n'ibyanga ariko mwohereze n'ubutumwa bugufi hari akazeru kari imbere yanyu ugakanda hari akazeru karimo akabazo mugakande wandikemo ikibazo kandi ufite ikirere kigufi mu kanya Queen arabasubiza ikibazo nshiye kukubaza gishingiye ku byo tuganira mu ndumva uburyo watangiye gukora amafaranga ukiri mutoya uburyo n'uyu mwaka ugakorera ugura mu makampani akomeye ukora mu biki kubera iki iyo uvuze Kigali Boss Babes abantu batangira ushaka kubita ngo muri icuruza ngo amafaranga muyakura mu bagabo muri indaya utekereza ko ibi bintu bituruka kuki kuba abantu babita gutyo cyangwa se bashaka gukoresha iryo jambo kuri mwebwe bumva ko aya mafaranga mufite muyakura mu bagabo cyangwa muyakura ngo mu buraya bo icyo kibazo nkeka ko atari twebwe twenyine nta n'ubwo kiba mu Rwanda gusa kiri ni ibintu aho zino mbuga nkoranyambaga zaziye abantu baba bashowinga off nk'ubuzima seruti uri umukobwa ukiri mutoya abantu benshi babumva ko ibyo byose ufite sponsorship ku ruhande kera ngira ngo na kera byahozeho kamem ariko ubu ngubu kubera yuko byabaye expose ku mbuga nkoranyambaga ubona umwana w'umukobwa ari mu buzima ubona buri expensive ukumva ko ibyo ari byo byose atabyafodinga hari umuntu uri behind ntabwo ari ikibazo kiba mu Rwanda gusa nta nubwo ari ikibazo kiri kuri Kigali Boss Babes gusa ni abakobwa urubyiruko rwose rw'abakobwa muri rusange so ntabwo nahakana ko bitabaho kuko hari abo bibaho koko ugasanga umuntu afite nka sponsorship umutunze kugira ngo abashe kubaho muri ubwo buzima ariko ntabwo bivuze ko bose ariko biba bimeze kuko hari n'ubikorera kugira ngo ibyo bintu abone hano umwanzuro kuri iki kintu kuri iyo mentality kuri iyo myumvire nakita ko itari myiza cyangwa ishaje ubona hari igisubizo niyo mwicaye nka Kigali Boss Babes wenda njye nagize amahirwe yo kubamenya benshi muri mwe nzi ni bamwe n'ibyo bakora bitandukanye ariko hari utaba abizi wa mungani agende no kuri iyo myumvire ya kera ariko batekereza ko umukobwa wese ufite amafaranga cyangwa se uteye imbere nk'uko bivuze aba yakwiye ku bagabo mufite muri Kigali Boss Babes cyangwa se nawe ku giti cyawe
mutekereza ko ari cyo mwakora kuri iyo myumvire cyangwa se mu hariya bajya babita ama campaign gukorana n'inzego zitandukanye mu gusobanurira abantu imyumvire ku bijyanye no kumvisha uko umwana w'umukobwa ari umuntu ushobora gukora cyangwa kubaho nk'abandi bana b'abakobwa. Izo ntumbero mujya muzigira mujya mubiganira yo muri kumwe mwese ari muri abakobwa mungana kuri akise n'abamama barimo n'abagore batandukanye muri Kigali Boss Babes. Bon, en fait, ikintu nabyo biri mu ntego ya mbere ya Kigali Boss Babes, kuko tujya gushinga iri tsinda tugahitamo ko na proje yacu ya mbere, kuko n'itsinda rifite amaproje menshi, tugahitamo ko proje yacu ya mbere yaba reality TV show, nabyo biri muri raison zari zo kugira ngo dukemure icyo kibazo. Kuko urabona nk'uko nari mbikubwiye kuri social media, abantu ntabwo berekana ubuzima bwo gusafaringa. Ntabwo ubuzima bwo gusafaringa ubwerekana, voilà. For example nkahangaha uyu munsi niriwe nsafaringa kugira ngo hari abantu nashakaga kumetinga kandi numvaga ngomba kumetinga ko byari mu byanzanye, ariko ntabwo nabyerekanye kuri social media. Nuza gusanga kuri social media uraza gusanga naberetse nagiye kuri dine muri babe muduhisha aho barobera ifi mwe mukatwereka ifi gusa namwe nagiye kubakeka uriho muratwica mu mutwe namwe nimwe mutwica mu mutwe. Mpamvu twababwiye ngo umunsi yari TV show yacu yagiye hanze niho bazagenda babone ibisubizo, kuko harimo ubuzima bwacu bwo guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Ntabwo harimo bwa buzima mubona kuri social media zacu bwo guhera ku wa gatanu nimugoroba kugera ku cyumweru, nabwo burimo, ariko ntabwo urabona nibwo tubereka hano kuri social media. Sometimes njye iyo ndi ku kazi nyumva nabaye nka board cyangwa nka mashine yanjye ya freezinze, hari igihe mfata aka video nkabanga kubise kuri social media, ariko most of the time social media zanjye ziba ziriho nagiye kuri branch nasohotse n'abashuti banjye, ariko ntabwo bazi ibyo mba nakoze guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. So iyo reality TV show yacu hari ibintu byinshi zagenda dusubiza tuzerekana ubuzima bwacu, izo struggle ducamo ubu muri business. Nababwiye ntabwo nigeze mbabwira ko nanahinga. So mfite n'imurimo kurusha. So wa Queen Ladusi na Master Queen Ladusi ni n'umuhinzi burya. Ego, so ni ukuvuga ngo hari ibintu nzabereka muri reality mumenye noneho ya mafaranga nabonye uko nayakonsomye turajajinga dushingiye ku munsi umwe mu cyumweru kuri Friday night cyangwa Saturday night. Ayo natwe aho ngaho ntabwo dushaka, tugomba kwicara tukiga wa mugari ngo wasikayitu muri gahunda no kwicara tukiga. Baza natwe abantu bakora social media dujajinga ku kavideo tutazi aho utwo tuvideo twafatiwe n'aho twaturutse. Yes. Hanyuma iyo TV show yanyu nigeze kuganira na Aria Cool ambasada ayimbwiraho, narigeze no kubona na muntu azi shootinga n'ibiki, atwigeze no kubona muduha n'amatrailer yayo cyangwa se aga short video kayo, ariko ntabwo turimo kuyibona kubera kirimo iratinda. Nkigeze kutwereka mwagiye Nigeria gusinya amasezerano n'amwe makampani akomeye muri Afurika ngo agomba kuzayerekana, bigeze hehe ko irimo iratinda? Oya, ntabwo iri gutinda, kuko ukurikije uburyo ari proje nini. Proje nk'uko nari mbikubwiye, ntabwo proje ishutinga ubuzima bw'abantu batandatu, ari proje wakora mu mezi abiri kongeraho sirtika, ari proje iri mu bihugu bitandukanye yashutinge, kuko nubwo ari ubuzima bwacu nk'uko nari mbibabwiye, ariko nanone ni it's about our lifestyle but it's even about to explore cultures from different countries. So tuzagenda twerekanamo ubuzima bw'ibihugu bitandukanye, kuko harimo abantu benshi nka Arisha twavugagaho afite kampani ya logistique, so akunda kujya mu Bushinwa, so azatwereka mu Bushinwa ibiri kuberayo. Undi ukunda kujya ha, undi wagiye aha, so ntabwo ari ikintu ushobora gukora mu minsi ibiri cyangwa itatu. Siri tuko rwego tubyifuzaho, ni ibintu dushaka biri ku rwego ruri hejuru, ruri top, ntabwo ari ibintu wakora mu gihe gitoya cyane, ni ibintu byo kwitondera. Kuko ntabwo twafata kamera hariya ngo dukamera biroroshye, mute dukamera ibiri aho ngaho hafi. Harimo ibyo uba ugomba kubanza guplaninga, kuko nk'izo ngendo zo kujya gushutingira iyo team iba ari team nini, so ibyo muzashutingira izo content. Okay. Hanyuma ku bijyanye na sinema rero, ni ikindi kintu tukuziho ni ugukina amafilimi, ibyo wabitangiye ryari? Ariko ntagiye none umucuruzi, umwubatsi, umuhinzi, menye umunsi kuri n'umuhinzi.
ukorera nabandi no nabwo wikoresha gusura ufite unakorera uri numukozi w'izindi company ukina na sinema sinema iyo wayinjiye mutenga iki cyakujyanye muri sinema wenda ubigire gato kugira twinjire no mu bibazo by'amatsiko twinjire no mu nkuru z'urukundo zawe nazo zivugwa cyane naduse uteye ubwoba urimo ibintu byinshi cyane sinema nayinjijwemo n'umugabo nyakwigendera Denis Rwasa bari bamuzi ku izina rya Rwasa yari umushuti wanjye cyane ariko ibintu bya sinema ntago nabyiyumvagamo numvaga nkunze kubireba ariko nkumva ntago ari ibintu nakina so nibuka umunsi umwe yari na Kamanzi nyiri Flash FM yari proje ya Sakabaka yari filime y'utane so tujya muri casting so casting nabaga nyikora nkabahitira bo nkavuga uyu yabishobora uyu ntiyabishobora nkabakorera casting so icyo gihe yari Lore yari Lore ya main actress yagombaga gukinwa n'umukinnyi wa filime uzwi mu Rwanda cyane yitwa Marie France so icyo gihe Marie France iri proje ari gukoramo ntiyaboneka so twicara cyo gendibuka casting yari yabereye kuri Urban Hotel mu Kiyovu turicara tureba abantu bose tukabona iyo role na muntu wayishobora iyo role yari kazi then sarambwa ariko aradu ubundi kucyutayikira ko wabishobora ngo kuko ninjiye muri sinema ni ibintu ntari nabi nabasha n'umusa nka Marie France bise mboni ishusho yawe n'undi visage mufite ukuntu ujya gusa na Marie France ukuntu oya ntago umusa like by'impanga cyaje ibiki ariko umuntu ashaka ahantu Marie France yakina nawe ushobora kuba wakina mu gihe mwaba mufite impano yo gukina imeze kimwe ariko nanone icyo gihe muri sinema nyarwanda ko hanyuma kuko yari filime y'uruhererekane kuyikinamo byari byasaga nko gukina nka filime nk'eshatu cyangwa imwe kuko yari filime ikomeza kandi icagutse wala nuko ni nayo ntayindi urigeze kukubona mu mafilimi ya Badrama ntabwo ngo wakize ukina na Badrama mu mafilimi reka izi nkuru kugira ngo nshobore gusoma n'ubutumwa bw'abantu barimo kohereza ubutumwa cyangwa abantu bifuza kukubaza ibibazo cyangwa mbere yuko ujya mu nkuru z'urukundo reka ndebe nimba ari nk'abantu nka babiri naho amahirwe bakakubaza ikibazo kuri video reka twinjira mu nkuru z'urukundo za Raduce dore ese yifata gutya ese yifata ndabyibuka imbwiye boyfriend wa mbere wamugize wiga mu mwaka wa kane segonde utajya urabyibagiwe ubu mwibuka neza ndaje umbwire sitori y'ukuntu wagize boyfriend bwa mbere so nimba hari abantu baranga bifuza kugira icyo babaza Queen Raduce nahera kuba video ndabona Chief Emma ni umwe mu bashuti banjye bakomeye cyane mu bantu batuba hafi ndagerageza kubafata maze iminsi rero kubaza ikibazo muri video bigoye ngerageza gufata abantu ariko bikanga sinzi ikintu kibitera ariko reka mbangize abantu babiri ndebe ko hari uwo bikundira hanyuma N Joseph Bigman uzakora igitaramo Hanover arifuza ko twazakora igitaramo Hanover mu Budage inshallah how are you doing today James arakubaza uko umeze hanyuma Mr Richie he ari ngiye ikintu nishimye nuko ari hambo en plus si wa wundi wambara linete fime nijoro yes abantu benshi hano ni abarimo kugushima kuri hambo ndimo ndabona ndimo ndagira nababwiye ko ibibazo please mukoreshe hano kano kantu kakabaza abari umukiriya ibibazo barimo barashyira ibibazo mu mareaction kandi birangora kandi kubisomamo hano biragorana iyo mubyanditse mu mareaction kabisa reka mubishyire hano nibwo binyorohera hanyuma abari barimo kunsaba gukoresha video nabyo biriwa biragorana sinzi ndimo ndabafata bikanga mfite abantu benshi hano mureba ama internet yanyu nimba nayo atari afite ikibazo cyangwa se atari nge I don't know ndimo ndagerageza reka uwo biza gukunda biraza gukunda ubwo uwo byanga biraza kwanga dukomeza ariko reka tube tuganira mu gihe ndimo ndagerageza kuko ndimo ndagerageza kubafata nka n'ibibazo barimo barabishyiraho bingora kubisoma kuko biba bigenda bizamuka bikangora kubisoma okay. Oya Phone cyo akuzima mukanya. Oh yes. Okay, icyo mege uko sigiranye iminota 30 kugira dusoze ikiganiro. Yeah, nta kibazo. Ni imicometse nta kibazo. Okay.
Ema story yeah, kumwa jize boyfriend kwa mbele ujezi mga kwa kani sekundere. Uyu muhungu ya ajate. Marisu, kwese uwe. bon, urabizi kwa ya wani mnyaka yu mga adolesan. Reka tu, muri singata mu cyemwe jambo ndebe n'ingwi mu cyo bimukundiye oh nawe bise byanga so abarose bebe yanyeka ngo unable to join unable to join unable to join okay reka twikomeze na story z'urukundo bo ni imyaka nyene yo bwa adolescent cyo gena ari umwadolescent na nagizeho ugomba kuba ufite umuhungu niba habaye urugero nkabaye nka match nkagiye kuri basket muri seminari kuko icyo gerekaga muri aprede muri seminari nyina bari umwanya mwiza wo kujya muri kantine n'umuntu mukunda n'iki ya nkabandi wagenze gute kugira ngo agukunde byaje gute nari nkunda Jesse ubona umusore arajara kwegera akubwira ngo urakunditse nari nkundise kandi nari mfite 6 icyo gihe muri après banyitaga Rihanna designer eo nabaga ntari kwikoraho nabaga nagiye kuri stage abaga ama icyo gihe ndabyibuka na Alpha icyo gihe Alpha nawe yari afite indirimbo nibuka iyo ariyo twakunagura ku ma stage no muri za petit seminaire haba ama spectacle aririmba so urumva nari nka expose ntago wari uburyo wankunda yes waramwemereye wamubwiye ngo yes bona nago numvaga ntazi byari byo nyine ni kwa kundi abari mu kigare cya secondaire urumva nagiye ahantu twakundaga kujya out bitwaga mu kibenga urumva ni handi mwagiye hano mwagiye kuri match byari ibintu by'ubwana nago ari ibintu okay yes hano ndabona undi bishobora kuba bimukundiye reka turebe hallo urimo uratwumva amajwi yawe nago turimo kuyumva amajwi turakubona ariko ko amajwi nago tuyumva reka tuze kongera turebe ko bikunda sibyo reka tuze kongera tumfate turebe ko bikunda ko nago amajwi yo turimo kuyumva nibi mukundira arongera tuze kugerageza turebe hanyuma reka mere noneho utangiye kumenya gukunda ibya nyabyo ni ryari noneho wowe watangiye gukunda bya nyabyo anyabyo ese ari se wabaga umuntu akunda rimwe mu buzima byo mu buzima reka ukuntu urukundo rwawe rwagiye ruzamuka rwo urukundo of course hagati y'umuhungu n'umukobwa kanekereze bon ikindi gihe urumva ibyo byari n'iby'ubwana ntabwo byariseriyeho epwi naje kugira boyfriend ho nyuma muri iyo myaka nakubwiye nakoraga muri fire construction naje kugiraho boyfriend ya umva ariwe navuga ko natangiriye kuvuga ngo noneho none boyfriend wanjye nari umukobwa mukuru niga muri kaminuza nyine mbona bo ari aho ni rwagize yitwa yitwa nde ntabwo yari umunyarwanda ntabwo agira izina nyine yaje gushaka ibegera izina gusa ntaki oya ntabwo nshaka kuvuga izina rye kuko deja yatangiye indi show business ni amateka kandi ni show business ntacyo bitwaye mwaje gutandukanywa n'iki se bo hari ibintu byinshi tutari tuhuriyeho hari kuko nakubwiye ko ari rwo rukundo navuga rwari rutangiye kuba serie we yari serie ko no kuri parti ya graduation yanjye yarampopoje ariko ntabwo numvaga ari umuntu na spendingana nawe ubuzima bwanjye bwose busigaye hari karakteri ngenderaho atari yujuje
yari yujuje izo kuba ndi kumwe nawe tukahavinga na fight tukarya show tukatraveling ariko izo kuba twabana kugira ngo twubakane umuryango nabonaga kuri iyo seje ntago njya mpubuka nabo nabonaga kumbwira kuri graduation yawe umugabo ugukunda gutyo yara propose uramuhakanira bo nari narabimubwiye mbere ngira ngo wowe yakekaga ko nabikora biri Pablo kare ngo ndibuze kubyumva ariko naramwicaje mwereza fact ntago yari umuntu wamuhaga nizo hari promesse bya byose wari waramwibwiye ko umukunda ye muri iyo periode byari bijyanye byo ya ariko ntago muri ino myaka ndimo kuzagera muri 40-50 ntago byari kuba bijyanye mu kanya ndakubanisobanurira icyo wita urukundo rujyanye n'igihe cyangwa ibisobanuro n'abantu banarusobanukirwe kuko dushobora kuba dukunda mu buryo twari tutazi urukundo rujyanye n'igihe runaka ni urukundo kikuri Ladusa asobanura ku giti cyanjye ngira ngo biterwa na principe umuntu agenderaho hari umuntu ubona rwose bijyanye ko mwabana na ko mwakunda na ukabona ariko ntago bijyanye ko mwabana kuko kugira ngo ubane n'umuntu gusinya kubana n'umuntu for lifetime ni ibintu bitari ibintu byo guhubuka first of all icyo gihe nari nkinira mutoya no guhara simakanye ko ari aba babana n'abantu kuri iyo myaka ariko nkanjye principe zanjye ntago mbishyigikira kuko ubugomba kubanza kwisobanukira d'abord uwo uriwe icyo ushaka mu buzima uko ugomba kukigeraho ntago nkeka ko iyo myaka nari mfite yari imyaka yo kuyoborwa n'urukundo ntago yari imyaka yo kuba nakwitekerezaho kuko hari igihe iyo umaze gufata umurongo ngenderwaho w'ubuzima bwawe nibwo ngira ngo uba uri capable yo kuba washwazisa noneho umuntu mujyanye ni nayo mpamvu ingo nyinshi zisenyuka cyane muri ino minsi kubera ko uba uko abandi bubatse urugo nawe ukumva ko rwose niyo myaka mbese ukumva ko aricyo gikurikiye ariko iyo wicaye deep down ukitekerezaho witekerejeho biririyo sometimes ushobora gusanga atari icyo gihe nyamusore acunze bagurije diplome rubanda rurateranye akuyeyo impeta araje neza akubise ivi hasi Ladus Master Queen Ladus would you marry me wamusubije gute naho nari kumusabya n'imbere y'ababyeyi banjye kuko bari bahari ariko naramubwira ni what are you trying to do don't try seriously gutyo narabimubwiye so nanze kumusabya ariko narabimubwiye namusubije n'impeta yarambwa ngo wararemeye impeta urayambara ariko namubwiye ko aho hantu si ubwo urumva byari kugenda gute mu bantu wararemeye urayambara kariya tuba bafite ikibazo cya telefoni kariya icometse sinzi nimba ariyo ishizemo umuriro cyangwa ari akandi kabazo kabayeho reka turebe akabazo kavutse ake ariko turimo kuri ino story z'urukundo za Queen Ladusi twamaze kongera izina master kubera masters afite reka turebe ikibazo gishobora kuba kivutse kare yarambwiye ko afite ikibazo cya telefoni ko ishobora kuzima ariko mu kanya yarambwiye ko yayicometse ishobora kuba iwe itarimo irajyamo umuriro neza reka turebe akabazo kavutse ariko kugira ngo twongere tugarure Queen Ladusi turimo turaganira na Queen Ladusi